Isuku ni kimwe mu by'ibanze mu mujyi wa Kigali, gusa nubwo bimeze gutya bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Ndoba mu karere ka Gasabo baturiye ikimoteri cy'umujyi wa Kigali bagaragaza kutishimira kino kimoteri, bakagaragaza ko bahangayikishwe n'umwanda ndetse n'umunuko ukabije uturuka muri iki kimoteri, cyane cyane umwanda uvidurwa mu bwiherero. Imibereho yahangaha rwose ntakajyamo, rwose tubifashwe nabi kubera iki kimoteri. Umunuko aba ari wose, batume na hejuru kunyambu ubu mbese hari naho rwose ubu ikirombe cyaradutabye neza, kiradutaba, ibimoteri biradushongera, ubu twarayobewe, mbega ubu twibaze nk'inyamaswa. Mbese ku ruhande rwacu biradutera umwanda, abana bari kurwara diyari, mbese turarya tukanukirwa, nta kurira hanze, no mu nzu isazi zidusangamo. Mbese twarayobewe ubu ngubu twebwe. Byihorere iyo cyane cyane saa kumi n'imwe za mu gitondo cyangwa saa kumi n'igice njya kugira ngo binyice nabi, nzemera nicwe n'amazutu, nsiga amazutu ku mazuru kugira ngo umuntu inzu yose iba yahindutse amabyi. Ariko baratubwira ngo amabyi ngo ni umwanda, umwanda bawukura i Kigali bakawuzana, hari ubwo tuzagira isuku dute? Tuzagira isuku dute? Amabyi muyakura i Kigali mukayatuzanira inaha, natwe tukaraha duhagaze hejuru y'amabyi mukura i Kigali. Ubwo se umutekano tuzawugira gute twebwe? Umuntu iyo arajya kwa muganga bakagusangamo inzoka zirenga magana butazi ubwoko bwazo. Icyo abaturage bifuza ni uko bahabwa ingurane bakimuka bagakurwa iki kimoteri kiri, kuko bigoranye cyane kwimura ikimoteri kurusha uko bakimura abaturage. Twebwe turi gusaba ubufasha yuko bagira icyo badukorera bakatwigaho. Nibadukura aho ngaho, ikibazo turifuza kuko cyakemurwa ari uko batwishyuye bakishyura abasigayemo b'imirima, kuko abamazu hari abatujuje ibyangombwa b'amazu bataravamo, ariko abafite ibyangombwa byabo by'ubutaka bwabo bakahabwa inguranwa, hanyuma ubundi bamugana bagakora imirimo yabo nk'uko bisanzwe, kandi kuko urabona byicishije abantu inzara. Rwamurangwa Steven, umuyobozi w'akarere ka Gasabo, avuga yuko umujyi wa Kigali uri gukora inyigo yo kwimura aba baturage bagakurwa hafi y'iki kimoteri, ku buryo ubuzima bwabo buzava mu kaga. Gahunda umujyi wa Kigali hari abo wimuye, ariko n'ubu ngubu ufite gahunda yo kuzimura n'abandi begereye ikimoteri mu rwego rwo kugabanya ingaruka baterwa n'ikimoteri. Ariko hari na gahunda y'umujyi wa Kigali ahubwo yo gushyira imyanda iriya y'amazi, barimo batangiye umushinga bafatanyije na WASAC wo iriya myanda y'amazi kuyikura ahangaha ikajya i Masaka mu karere ka Kicukiro. Ibyo rero ndumva bizagabanya, kuko ari nabyo bibangamiye abaturage cyane, nubwo na biriya bya solid waste nabyo bibangamye, ariko cyane cyane iby'amazi nibyo bibangamye. Ibyo ngibyo umushinga waranatangiye, ku buryo mu gihe cya vuba icyo kibazo abaturage bando batazongera guhura nacyo. Iki kimoteri cy'umujyi wa Kigali giherereye mu murenge wa Ndoba mu karere ka Gasabo, cyahajyanywe mu 2011 kimuwe kivanywe i Nyanza mu karere ka Kicukiro, aho cyari kimaze igihe kinini. Ni inkuru ya Rimingabo Nziza mu ijwi rya Jean François Regis Ndayisenga.